ahubwo muzembaba reka kumbaza byinshi niba ufite utunini aho ngaho tumutwe wampa nka tunwa kuko uri amukobwa andishije umutwe neza neza uravuga ngo warunyuseho nango se tuvuga ko tari wamenyera cyari nago nakumenye nokuri akukimana ni kuri ku imana pe kusivuze neza dakajambo bibaye nkabyo ntaba wawe neza uragira ngo se ntunze we ukuru mbona what so nuko isigaye mafuta we kayobere kareka sinafuta sinaryimara mu ituteye ariko Kavuta, Nisig Yanji. Session didn't get a good talk with Shabjabis and go on Tameruka. What are you? No, see by your way. Nimbaru Kubera Kunarin Heroes. Uzbikunze, I could say, Rujia, what? The India could grab by his tenuous Zuku have touched around the town of Jutta in a room, Paragama, no, it's a wish and in my shame. Zengo? Urujya gura mitungo mpagari. Ndabona bivuze ngo amata bya mavuta. Sibyo? Ahubwo, imbaroje gura ama interior. Hanjye ni ngiye hano pere gato. Ahubwo waza tukagenda none tukanabiganira. Ariko rubanda baragendera. None uriya mukobwa w'indayi w'imbeshu abantu bose uri yaranatega ku muhanda njye muco wara ku muhanda ateza. Ubu ngubu urumba ari we muntu uri kurwanira koko kwere. Uri yaryamana n'abagabo 14 umuntu. Abagabo 14 ariko mana yaje. Uzi ko abantu mwese musigaye musebya cyangwa ashaka nawe waragiye kumureba arakwakaba ariyo mpamutangiye kumusebya. Abagabo 14 se n'imodoka bitagise akora mu muhanda ku buryo abinjiza 14 ku munsi. Muze icyo gikabyo ufite rero ushaka kandi ukijyana. Ntabwo uri ari kumusebya. Uriya ni indaya ibwimbi kuva na kera ku gisekuru cyase na sekuru bose ndabaza. Uri kumva? Uri yarigurisha. Kwanza kugira ngo nabibone neza. Bakurikirana ureba aho bagiye.
karigurisha kagurishwa kubica no kumuntu ubundi barakugurisha kubica byararangiye kuko ubwo nkubwa biragaragara ko ubu ngubu buri muri busheri nibwo bwaba busigaye bwonyine narebe ibintu mbwira uri mukobwa ndamuzi neza twarakuranye ubwo nifashe ngasabye umukobwa wawe muri kumwe ngo nindaye wa niwamerera nabi akumuze umusaza wagukiri ishira nuko wende gicura kuba kintu cy'imbaraga kikaba cyamuze akumuze uramusebeza ko ntago nabyeme akora none ijyamo kuri atinda nirihera akubundo bo uyu muhungu wewe nago yasaze koko kweri kuki umuntu akugira inama n'ushake kuyumva ariko wowe uri n'ikigo gira bwose nasugira ngo uyu ni ikigo ry'ikimwe ako naka ibisatsi yarakaraze ibintu byose yabihinduye ibyo ubwo bwenge bwawe ubanza nabwo bukaraza mu kwiyomisatsi wa ikara ngende kukugira inama ntago nkwanga sine nakuzi urumva wende uri umukobwa wenda muzi ndikugura amateka iyo nta n'ubwo ushaka no kuyumva none uri kuvuga ngo uyu nguyu wamusebe uramutse umuvuza ibintu birukuri nabyumva kuko nazi ibyo turi kuvuga turi nabwiye ngo mukurikire mukurikire inzira ni ngari ugende ureba hagiye ntutamusanga muri roge umenye ngo muzega se kurumenda kubeshya ndakubeshyeze turapfa iki reka reka ariko koko kwa mugani muzehe ibintu uri kumbwira kuko no mubiri haranditse ngo uwinzana umwana w'umuntu avumwe ahubwo numvisha umbwira ngo bashobora kuba bagiye muri roge kandi numvisha uramu kwa gushobora kuba umuzi neza ahubwo wamfasha ukanjyana kuko wenda roge baba bagiyemo hari igihe waba uyizwe ukaba wanjyana yo da kuransetsa rwose mujyane igo rwose none uyu mwana wanjye naringiye kunyinyira mu ihore bwombo urumva nayireka ufite angahe nubundi nari musohokanye nibura basi mama ayo makeya ndamubwiye abagiye musangeyo hanyuma nanjye mujyane ayo mafaranga urayamujyane ntabwo uri buyabo ukorereye kampani isaba ahubwo kugira ngo unyishyuze ibyo bintu ugiye kugura ayo mafaranga ntabwo wayabona noneho niba wumva utayabona njyewe ntabwo ndi icyapa kirirwa kiyobora abantu kibayoborera ubuntu ibyapa nibyo bashinga ku muhanda bikayobora abantu nta kintu na kimwe byitayeho bikayobora abasazi bikayobora abasinzi njyewe n'abantu bataye umutwe nkawe aho kugira ngo urongere nkuyobore ubuntu kurikira inzira ni umuhanda nanjye rero reka nigendere nigire mu kazi kanjye n'ubundi narinjye yakose burada ubundi reka nkubaze uretse irari ryinshi ufite ubigiye mwagendeye imihanda yose ibyo uvuga ko ugiye gukora inyuma ye ubu ni wabikoze wanjyanye iyo njyana ko nanjye twasahura nkaba nagufasha ukamfasha ntakumfasha nyine ukamfasha cyane rwose uzamfashe mvuyeyo oya muze mbabarira rwose ufashe ibi bintu oya muze wigenda mbabarira muze hagiye se ngende ngende gushaka ngamba y'amafaranga tura ndagwa amafaranga nyine vayo yajemo amafaranga sheri wari uzi imitsi akira urufunguzo rwo mu rugo mbanze njya kuzana n'amafaranga akira amafaranga niyo yabuze urufunguzo rwo mu rugo mbanze njya kuzana n'amafaranga akira amafaranga niyo yabuze urufunguzo rwo mu rugo mbanze njya kuzana n'amafaranga akira amafaranga niyo yabuze urufunguzo rwo mu rugo mbanze njya kuzana n'amafaranga akira amafaranga shyira hano ashyira hano ibyanjye ibyanjye bavuga ngo mutabaye umukuru mu rugo nk'uyu mukobwa utasubira kuzanye ipantaro nibere mu busitani nk'ubu ngubu ntasara bake ndabona twariganye gusa nyine nta kindi wambwa urabona uyu mwana akubwiraga nk'ubwira ni iki gikobwa ni ikirayi wagira ngo mu mutwe we harimo amazi nawe ngo ngo mfite ngo za mafiyanse ngo fiyanse ngaho ureba ibyo agukoreye kanze nkwereka kugira ngo uhombe ntago uhombane